Hello, hello guys. Nizere ko mumeze neza. Ndabasuhuje nari mbakumbuye. Nukuri hari hashize igihe kinini nkuko musanzwe mubizi n'ubwiza TV show ariko nari maze igihe naboneka kubera impamvu. Nukuri abantu mukunda ibiganiro byanjye, abantu mubikurikirana umunsi ku munsi, abantu mwanyandikiye muri comment mumbaza ibibazo ku ma video yanjye. Nukuri simbashe kubasubiza, simbashe kubona ibisubizo by'ibibazo byanyu, munyihanganire, ndabinginze nukuri. Nukubera impamvu zigiye zitandukanye nanjye singewe. Ariko nubwo nari narabuze, noneho ubu ngubu naje. Ubu noneho tugiye gukorana neza cyane. Abantu rero mufite ibyo kumbaza, ewana rwose pe. Ndi tayari, ndahari, ntabwo nzongera kubura, ntabwo nzongera kumbura. Ndabashimiye cyane rero, ni ukuri abantu munkurikirana. Noneho rero mbazaniye izindi, andi makuru noneho. Ewana mashya, amakuru meza, amakuru yizewe, amakuru y'ukuri. Mu gihe cyashize, nigeze gukora video ivuga ku kuntu umuntu yagira mu kanwa w'umukara n'ishinya y'umukara. Abantu benshi mbona baranyandikiye ngo ntago babikoze, ngo barabikoze ariko ntago byakunze. Abandi baranyandikira bambaza ngo ese amata wakoresha, kuko nari nababwiye yuko bakoresha amata y'inshyushyu. Bambaza niba amata wakoresha y'inshyushyu ari akamwe cyangwa se niba n'amata y'inyange nayo yakora. Ibyo ni ibibazo abantu bagiye bambaza. Abandi barambaza ngo none se wabikora mu gihe kingana gute. Abandi barambaza ngo none se wabikora ukoresheje amata y'inyange ariko adatetse. Mbese mwambajije ibibazo byinshi bitandukanye, ariko nje kubasubiza ibibazo mwambajije. Nawe wabikoze ukanyandikira ukambwira ngo byaranze, nje kukubwira impamvu byanze kandi nje no kuguha n'indi mpamvu ishobora gutuma wongera ukabikora kandi bigakunda. Mbere y'uko rero wumva impamvu n'uko byagenda, shuti yanjye mwene data, banza ukore subscribe usharinge, hanyuma noneho uzajye unamfollowinge, uzajye ukunda kubona video zanjye, uzaze unanyandikira umbaze icyo ushaka ko nkubwira, hanyuma nkubwire. Aha noneho rero nari nababwiye ikintu gituma umuntu agira mu kanwa h'umukara. Nari nababwiye yuko ufata inshyushyu, amata y'inshyushyu, warangiza ukayateka, wamara kuyateka ukayatereka, wamara kuyatereka ukayareka agahora, akavamo akantu akariko kose kagaragara nk'agashyuhe. Aho kugira ngo uyakoreshe ashyushye, wayareka agahora cyane cyane cyane, agahora cyane agakonja. Nibyo byiza cyane. Hanyuma ayo mata warangiza ukayafata, ukazajya ugira ute uyanywa. Wamara kunywa, aho kugira ngo uyamire ukayajundika. Ndabizi neza ko mwese ikinyarwanda kujundika mukizi. Ukayajundika, ukagerageza buryo ki uko yajunditse agera mu kanwa hose, akagera ku ishinya hose, mbese akagumaho umwanya. Uyajundika umunota wose ubishatse kugira ngo ubikore neza. Wakora ufite ahantu urebera isaha, warangiza ukajya ureba uko uyanyweye, ukayajundika ukabara umunota wose, warangiza ugahita uyamira ukongera ukajundika andi. Warangiza umunota nawo washira warebeye ku isaha ukongera ukayamira, ukabikora gutyo. Warangiza noneho
ubikora rimwe ku munsi ariko nyine ntago ujundika rimwe nyine ufata nk'igikombe cy'amata ukajya ujundika umunota washurukamira ukajundika umunota washurukamira igikombe cy'amata biba bihagije noneho rero sasa ibyo ngibyo ntago ubikora rimwe ntago ubikora kabiri ntago ubikora umunsi wa gatatu ntago ubikora icyumweru kimwe ngo nurangiza uhita urambirwa uvuge ngo ubwo bidakunze ngo ngiyewe ngo ndabiretse abantu bakunda ibintu bihita bizana impinduka z'ako kanya ariko si ibyo pe ibintu byose bisaba umwanya bisaba igihe bisaba kubyitondesha bikagenda biza kuko ntabwo byahita biza ako kanya ubwo rero ubikora ukwezi kose umuntu uzabikora ukwezi abikora buri munsi yarangiza akabona nta mpinduka sha uwo nguwo azanyandikira rero nje gusubiza abantu bambwiye ngo ntago barabikoze ntibyakunda wowe wambwiye ngo warabikoze ntibyakunda ushobora kuba warabikoze nabi ushobora kuba warabikoze wajundika ntihashire umunota kuko aho kugira ngo umunota ureke gushira ahubwo warenga ikindi ushobora kuba warabikoze icyumweru kimwe cyangwa bibiri ukarambirwa ukabireka kandi ntabwo ari byo uba ugomba kubikora paka ukwezi kose kugashira hari n'abantu bagiye bambwira ngo barabikoze ntibyakunda ubwo ushobora kuba warabikoze nabi ugakoresha andi mata wenda atari inshyushyu cyangwa ugafata inshyushyu utarayitetse nk'uko nabikubwiye ngo uyitereke ugapfa kuyikoresha iyo nayo yaba intandaro yatuma bidakunda guys uko ikiganiro umuntu yagikoze nushaka ujya ufata telefone ubikora uri kubyumva ariko ujye ubikora neza kugira ngo bigire ingaruka nziza nyine bibone umusaruro mwiza wa nyawo noneho nkaba rero nje gusubiza abantu bambajije ngo ese wakoresha amata akamwe gusa cyangwa n'inyange wayikoresha hari n'uwambajije Mukamira icyo gisubizo rero amata yose y'inshyushyu yaba inyange yaba Mukamira ipfa kuba ari inshyushyu ariko nanone utitaye yuko yaciye mu ruganda ukayifata ukabanza ukayiteka ukayitereka nk'uko n'ubundi nabivuze ikabanza ikavamo iki ubushyuhe bwose igakonja then ukabona kuyikoresha nshuti zanjye nizere yuko ibyo bintu mubyumvishe neza utwo tuntu rero mwaba mwaragiye mucangamo tutari two nitwo dutuma bidakunda mukaza kuvuga ngo ntago byakunze iyi ni pati tu yuko wagira mu kanwa heza h'umukara nshuti yanjye bigerageze nibidakunda nk'uko mbikubwiye uzagaruke ubimbaze murakoze cyane ndabakunda mbifuriza ibyiza kandi mujye munkurikirana munyandikiye muri comment ibiganiro mushaka ko mbakorera ni ukuri ibyo mushaka byose nzaza mbibakorera kandi ibyo mbabwira n'iby'ukuri birizewe ndabizi neza yuko hari abazaza banyandikira bakambwira bati twarabikoze birakunda bicamo murakoze rero ahangaha n'ubwiza TV show amahoro y'Imana abane namwe na ubutaha bye bye.